none se bibiri akivuga ngo ntambwa zizongera kumoka mhm wabyumvise neza yego imbwa ntabwo ari nziza imbwa zimokera muri Egiputa yego wabyumvise neza imbwa ziba muri Egiputa zikamokera muri Egiputa yego ariko muri Isiraheli ntambwa yego ragira arabe yumva no ibyo ibyo ntago mbizi byo niho byivugiye wabyumvise neza bivuze iki rero aga pasa nje buranda kwikundira cyane pe urakoze cyane mayani magabo ndufata izina ryose ryigize ubukoko yego ukaryita umuntu yego ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza ewe ewe irayira yakoze amakosa oya ayo magambo uzana mu gisinyasi mbabara ndakwinyiza kandi ayo magambo sinyashaka ayo mazina yo yego yufobaje rero uyifasha umuntu kamwita inzoka yego nawe ubwa bufite ikibazo niyo umfasha umuntu kamwita imbwa ufite ikibazo none se imbwa yitwa imbwa ni igisimba yego wabyumvise neza imbwa ni igisimba imbwa ni igisimba yego ishobora kugira gutya igasara ikajya kuba mu mashyamba yego igenda yirukanka irya abantu iyo bavuga ngo inyagasozi nimbwa zasaze yego ziryana yego wabyumvise neza iyo bavuze ngo ijambo inyagasozi imbwa zinyagasozi imbwa zijya ziryana ziba mu mashyamba izo rero harimo zanyira muhari harimo nibintu byinshi ucukumbuye ugiye muntu uze mu gucukumbura kwita inyita umuntu atitwa inyagasozi inyagasozi ngo nimbwa ziryana zinyagasozi imbwa zinyagasozi wabyumvise hari kiganiro naherutse kubona bavuga ngo Pastor Claude Ezekiel Juste na Carlos ni inyagasozi uramunasha ko yarakabije nyine nakubwiye ngo yagiye yaranageretseho kundi n'umurozi ngo kuba nasohoye audio ya Elise banzu heha yo waneye abajya ku murimo babonaho banyura yego banzu heha yo waneye dore haranyerera batayicaramo kuri zango zicirira imbwa iyo kuri simbwa ubushakashebuje muri izimbwa rero zicirirwa na banyiri bipango iyo umuntu ayifashe akayikubita abashakashebuje wayicirirye hose nk'ubu ngo ufashe ufashe ukazaga kubita nka kajiste ugakubita Karosi ugakubita Ezekiel nawe ukakubita yabashaka iki yabashaka nde yabashaka amategeko ehe gareka yabashaka uwiteka wowe banza wese na amategeko oya naga yabashaka kubisa umuntu iyo kubisa umuntu yego kwa kumwe mu nakoze bimana icyo bita kiboko yego pastor nimuvuge ibyururutsa imitima ya rubanda imitima eh uzumbwe ibyururutsa imitima yego huzumbwe ngo nka kanaka wabyumvise neza nawe icyakoze kanaka kuri yawe nagenda akavuga kurundi kugira ngo tutagire ibiba ndamubwira amagambo ari mu murutsa umutima yego wabyumvise umuntu naza akakwataka wozaze umubwire ibyururutsa umutima we cyangwa imitima yaba yabo yakomerekeje data teta rata teta urasubije nagusubije kuko mubwirana amagambo yururutsa imitima mubwira biyerusalemu ko iby'intambara n'impuha bishize ko ibyaha byabo bihaniwe kabiri bivuze iki rero bivuze ngo amagambo yururutsa imitima niba ari umudamu naza abwira abadamu bagenzi b'ibyururutsa imitima ee hari n'ujya shaka kuvuza akababwira baza umvise ababwira ibyururutse imitima abadamu bagenzi be ababwire ko Yesu agira neza ababwire ko ibintu ari bizima aturira abagabo babandi wabyumvise neza kugira ngo nabo batamufatirana bakamwataka niyo mpamvu rero wagakwiye gufata nk'uwo muntu wakoze icyaha akabita inyagasozi akamwati Imana ikubabarire uwo nguwo ahubwo ntuze kuri social media nawe umwataka mubwira ati wowe urawo urugo rwawe kwarakunani ibiki oya banza wumvise urumva yarakweza abadamu bacu uriya mudamu atuye aho bita mu gasiza urenze pansesi wabyumvise urumva kamakuru mbana yakweze ubundi wowe nkwemera cyane amakuru mbana yakweze uriya mudamu yagiranye isezerano n'umunyamakuru bajya mu ishyamba bajya gukina pranka kuko urumva ntabwo yari gufata kiriya gipopi
ngo acyambike ikoti n'ikigofero narangiza avuga ngo na mana wasezeranyije umugabo namuzanye dore ngo uyu mwe namwiremeye mushyiremo umwuka mujyane wabyumvise neza none se imana imushyiremo umwuka mujyane bajye kubana uwo munsi arambiye kutaburaya mwuka buraya buriya mana banza umve mana wasezeranyije umugabo mumpe mujyane wabyumvise neza wasezeranyije umugabo mumpe mujyane dore namwizaniye mushyiremo umwuka ngende mujyanye wabyumvise neza none se ari kugenda mujyanye bagahita bararana iryo joro niba bari kurana iryo joro ni umwuka w'uburaya wari umurimo. Yes, reka tubifurize ibihe byiza mwese mukurikira gahunda z'Ikaze TV Rwanda urugendo TV. Nshimiye wowe wakoze subscribe kuri channel zose, Imana iguhe umugisha by'umwihariko wowe utameze neza. Tukwifurize kumererwa neza, turizera ko ubuzima bwawe buri buze kugenda neza cyane. Kuri kamera zacu kwakiriye Pastor Claude Imana ifite PS umukozi w'Imana ngira ngo mwese muramuzi, ariko uyu munsi turakwakira nk'umunyamakuru w'umusesenguzi kapasiteri, aho turamwakira mu bwo buryo bwose buri hano hose turagenda tuwaca mu tuntu n'utundi. Pastor, umeze neza? Ya, meze neza kwizera. Mahoro y'Imana kandi abane nawe. Mwongeye kugaruka turabakiriye cyane. Turabyishimiye. Iyo tuje hano tuza twishimye kuko tuba tuje mu rugo. Yego. Murakoze cyane. Ikaribu ni ikaze. Yego, murakoze cyane. No ku Ikaze TV Rwanda mwaduhaye ikaze. Yego. No mu buzima busanzwe umeze neza? Nta kibazo, tumeze neza. Ko nta morale ufite byagenze bite? Buriya rero baca umugani w'umunyarwanda yavuze ngo mudiva mu mwitako. Buriya ukuri bugende unyagaza unyagaza mu kiganiro. Niko amavuta agenda amazamuka. Ntabwo ndi bugende ngo hagaze, nuko uko ndi bugende ngo ukurura. Ntacyo iyo ukurura umuntu uba ugira gutyo uti ushyiramo ibirungo. Uko ibirungo bigenda biza buriya biragenda pore pore ndiyo mwendo. Ego. Pastor, umeze neza ariko ndabibona mu buzima busanzwe. Umeze neza. Nubwo bose ariko imodoka mu minsi yashize yari kuhitanye impanuka. Hari kwishima benshi yompfa. Oya, nta muntu ari kwishima. Benshi bari kwishima. Bamwe muri bo bari kwishima. Oya. Pastor, uzi tukubuza kuri iyi mihanda? Bivuga butumwa ryaba rihombye umuntu ukomeye cyane. Hari abari kwishima abandi bakababara, hanyuma ariko kandi yitwa Ntihemuka. Iyo niyo mana yanje. Yego. Ngo yitwa Ntihemuka, iyo niyo mana yanje. Yitwa Ntihemuka, iyo niyo mana yanje. Yitwa Neturuye, iyo niyo mana yanje. Yitwa Neturuye, iyo niyo mana yanje. Yego. Kuririmba ntabwo ari ibintu byawe ariko. Kubera iki? Kera naririmbaga. Kereka. Kera naririmbaga, naririmbaga soprano, nkaririmba ruto, nkaririmba tenari. Ijwi ntari nshoboye yari bass. Na hip hop wari gukubitaho? Hip hop. Hip hop biragoye. Urabona hari ukuntu umuntu akura avuga ngo ndi numva nzaba iki? Buri muntu, abana benshi bakuramo bavuga ati nzaba umuhanzi. Abenshi. Yego. Nawe ugize ujya nk'iyo ntumbero? Nabayeho muririmbyi muri korali mu Badivantiste, ariko ntabwo nashoboye. Naririmbaga, nari mfite ijwi ryiza rya ruto na tenari. None ryaragiye se? Mbese banze mbese Yesu yaza nko gutakamba babaye cyane cyane. Iyo ni basi ni basi. Mbese Yesu yaza nko gutakamba babaye cyane cyangwa se akavuga ati sigiwe mwana cyangwa se akavuga ati mfasha mana. Nari kuba nsinzwe, nari kugirane, nari kuba nsinzwe, nari kugirane, na n'ubu nkiri mu isi nzaririmba mvuga nti Yesu Yesu yaratsinze. Nose hari indirimbo y'abadive imaze iminsi icicikana. Ya ndirimbo urayizi? Imeze ite? Hari indirimbo kakajwi yaririmbye, ariko ntabwo nahita nyibona aka kanya pe. Kubera iki? Kubera iki? Ntabwo nibuka izina ryayo, ariko ni indirimbo yantangaje. Y'abadive? Yitwa gute? Niwe banzugire gute? Y'abadive? Yego. Pastor, reka iyo ndirimbo tuyihorere, wari umeze neza, turabibona. Oya, iyo ndirimbo ubwo y'abadive. Yego.
Banzuhe hayo waneye abajya ku murimo babona aho banyura. Yego. Banzuhe hayo waneye dore haranyerera batayicaramo. Wabyumvise? Yego. Banzuhe hayo waneye. Yego. Abajya ku murimo babona aho banyura. Yego. Yandi magambo mu nzira hari amazira ntoki. Yego. Wabyumvise? Mu nzira hari amazira ntoki. Imihanda iranyerera. Yego. Abajya ku murimo ntibari bubona aho banyura baravuga ngo Oya baba wengo. Wabyo vise. Banzuhe hayo waneye abajya ku murimo babona aho banyura. Mu gitondo bazinduka babona aho banyura. Dore haranyerera batayicaramo. Batanyerera bakagwa bakayicaramo. Banzuhe hayo waneye amazira ntoki. Nuvuga ngo muyandi wayaneye mu nzira aho abantu banyura. Banzuhe hehe rero avemo kugira ngo abantu babone inzira banyuramo. Iyo ndirimbo ni kivuga ya badive. Ngubu nk'indirimbo ugiye kukubwira nk'umuntu uri kuri social media. Ni hande wayibwira. Ni hande wayitura. Nahimana. Nahimana yage. Wa wundi witwa ngo ni Nahimana. N'abandi bitwa ba Mukankiko n'aba bantu bavuga ibisa nk'ibyo. Yego. Niho nabaza nk'ayitura. Nkabwira nti mubanze muheha yo mwaneye kuri social media musebye u Rwanda. Yego. Kubina bina bikaze. Bazuhe. Ndimo baje wihuta nanye subije nihuta ibindi ku mutima. Yego. Yego. Baba wogo message bayumvishe paste kamaze nkumvisha kantu ka gatano. Anyumuza kuri mikoro. Iyo umunyamakuru cyangwa undi muntu wese wabonye platform akataka abantu agatukana. Umuntu sabe na sabe wisimbe. Nandi uyu muhungu wirabura cita. Uri muri bazu umuntu ujya kuri mikoro akavuga ko impamvu umuvandimwe wanje cyangwa wawe yapfuye namutanze igitambo. Nkoze iki kigano niteguye ko agiye kumvuga. Imbaraga bakoresheje Jean Paul yataka umutangabuhamya. Zashije kuri Jean Paul se. Ati nibu nitataka abantu baza kuri social media bakavuga abandi. Batukana. Iye bazisanga bari gukora ibyaha mu buryo batazi aho ubundi kintu cy'ambere Mutesi Scovia umufata ute ya urakoze cyane kwizera hanyuma akuse manura cyangwa manuraho gato reka manure kubera ko hari mashyushye nani shaka nana yigira ku ruhande ka bo Mutesi Scovia ni umudamu ubona ko muzige ashize igihe muzi muzi ku muryango TV yego kuri channel yo kwa Joseph dukuza umunemyi yego atangikiye muri ntuze mu karayifumbwe ubona ko rwose avuga yinjira kandi agasesengura neza ubuntu ngira ngo no kuri fura niba ari no kuri flash kera kuri BTN aho sinibuka neza televiziyo imwe muri zo yego hanyuma ikindi muzi no kwindi yitwaga White TV urayizi yanabwo nyizi so urumva rero Scovia ni umudamu ubona ko ibintu akora byose yego ni ibintu aba yabanje kwitegereza uko cyane ntabwo ahubukiraho ntabwo ari ibintu Scovia ahubukira ni ibintu aba yabanje kwitegereza imwe na rimwe ariko nanone ibyo nibyo aba yabonye yavuga kuri Sabina Chita ariko hari ibindi abatabonye abatitegereje bituma abantu babasha kuba bavuga abo bandi yego ibyo avuga uruhande rumwe ndanabyemera kuko urumva umuntu yavuga ngo kana kabara mutambye gutamba ni ibintu bijyanye n'imyemerere yego gutamba ni ibitambo ibintu by'ibitambo ibintu bijyanye n'amarozi ibintu bijyanye n'abapfumu ibintu bijyanye n'imizimu ibintu bijyanye n'ibitega hanyuma ibyo nibyo biza mu bitambo
ikindi buriya hakenewe abakenewe ikintu kitwa ngo gucukumbura nyirizina ese niki gituma uyu muntu aba yavuze gutye ese niki cyatumye uyu muntu avuga kuko urumva Scovia ntabwo yavuze umuntu wavuze wavuze ibitambo yego wavuze ibitambo ntabwo yamuvuze ariko kandi ababyumva babyumva bugufi urumva yavuze kuri Sabena Chita yavuze ngo umuntu yaravuze ngo Sabena Chita ngo bari umuntu ababa bavandimwe ngo baratambwe yemba nese nkiye kahariho yego urabyumva neza yego waki urugukeka barese nkiye kuba uwo bavuga wari yego ariko kandi hari ibintu byinshi abantu ba hari ibintu byinshi abantu bagomba kubanza kumenya neza yego kuko kenshi twicara kuri kamera tukavugira kuri mikoro tukabazwa tugahita dusubiza ibintu byihutiyeho ariko tutaracukumbuye ngo tumenye ese uyu muntu yavuze ibi bintu yarabikuye kuki yego ese uyu muntu ajya kuvuga aba bantu yabavuze biturutse kuki inshinga yabyo ni mu yandi magambo inkuruzi icya intumbero intumbero icyo bari bagamije cyari igiki inyito y'ibyatangiye yari igihe yatumye havugwa ibyo bintu yego rero icyo gihe bisaba gucukumbura yego muri kwa gucukumbura rero iyo ugiye gucukumbura uhita usanga uvumbuye ibintu byinshi ucukumbuye ibintu byinshi yego bitanezeza bamwe bakabaye bashimishwa nuko abantu bafatwa bagafungwa yego wabyumvise iryo jambo sinzi ko ryumvikanye hari bamwe nuvuga ngo winjiye mu gucukumbura umuzi yego w'ikibazo shobora gusanga ibyari ukuri bihindutse ikinyoma yego ibyitwaga ikinyoma bigahinduka ukuri ariko hari aho ntabwo byakunda nanjye mvuze ncuritse ukuntu yego hari ahantu avuga ngo hari abantu baza kuri social media bagatukana mpita numva hari ahantu ntaho uri kuza ukagwamo naho hari igihe ukora ikiganiro sibyo nyine ukavuga muri rangaje yo hejuru urumva ukavugana nyine uburakari buriya rero rangaje umuntu ashobora kubona umuntu avugiye muri rangaje ariko utatukanye ushobora kubona umuntu avuze ati kweriki utuntu nk'utwo dushobora kutabura ariko kandi ukibaza gutukana ni iki yego igitutsi ni iki ni iki wabyumvise neza ni ugusesereza umuntu mu buryo ubwo aribwo bwose oya iki ni igitutsi ni ikintu gifite inshinga ijyanye ni no kudahura uze nkubwiye ngo urakarya ibishyimbo bagututse ubututse neza umuntu ari ikintu kiba positive uragatunga amafaranga bangututse amen ubwo usabiye neza usabiye umugisha ubwiye ngo urakarongora bangututse oya ako wasanga wabo ntutse byeti nkubwiye ngo wambwa wese simba ngututse aho naba ngututse cyane byaterwa n'uburyo wimbwiyemo byaterwa n'uburyo mbikubwiye noneho none se bibiri akivuga ngo ntabwo azizongera kumoka wabyumvise neza yego imbwa ntabwo ari nziza mu buhe hari nk'umuntu uyitunze murindi ku geti yumva ko imbwa ari nziza nicyo kintu cya mbere cyiza hari n'abantu benshi bazikunda yumva ko imbwa ari nziza kweri ni ukuri pe kubera yuko bibiliya iravuga ngo ariko yego bibiliya ivuga ngo ariko mu bisiraheli nta n'umwe imbwa izamukera mu bantu cyangwa mu matungo kugira ngo mumenye yuko uwiteka yatandukanije abanyegiputa n'abayisiraheli uwiteka nta n'umwe imbwa zizamukera kugira ngo bamenye ko ariko nta n'umwe imbwa zizamukera yego mu bantu cyangwa mu matungo kugira ngo bamenye yuko uwiteka atandukanyije abanyegiputa n'abisirayeli mu yandi magambo imbwa nizo mu banyegiputa wabyumvise neza imbwa nizo mu banyegiputa ariko mu bisirayeli ntambwa zibayo
Imbwa zimukira muri Egiputa. Yego. Wabyumvise neza? Imbwa ziba muri Egiputa zikamukira muri Egiputa. Yego. Ariko muri Isiraheli. Yego. Ntambwa. Yego aragira arabe yumva. Oh ibyo ibyo ntago mbizi ibyo niho byivugiye ntago bizikira. Bivuze iki rero? Aga pasta nje buranda kwikundira cyane. Urakoze cyane. Bivuze iki rero? Bivuze ngo imbwa yego. Imbwa ziba ku gipangu cyangwa imbwa ziba mu rugo rutagira kwizera kandi kwizera urahari ngiye ndi kwizera ngiye ndizera urumva n'umukristo cyane imbwa ziba mu ziba ahantu urugo rutagira kwizera rworora imbwa ibira ni nakivuga ngo urugo rutagira kwizera rworora imbwa none se nkono nk'umuntu nk'umuntu afashe nk'umuntu mugenzi we akamwita imbwa ni mbo ni ikindi kibazo nyine ni ikibazo ari nkawe babyise wabyakira gute imbwa bitandukanye na imbwa si umuntu yego imbwa ni igikoko yego imbwa ikoze mu buryo bw'igikoko imbwa iraryana wabyumvise yego imbwa iraryana Mwenye magabu nufata izina ryo seriju rigize ubukoko. Ego. Ukaryita umuntu. Ego. Ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza. Ewe. Ewe irayira yakoze amakosa. Oya ayo magambo zana mujye sinyasi mbabara ndakwinyiza kandi. Ayo magambo sinyashaka ayo mazina yo. Muri iki kigando cyanjye mbabara sinyashaka. Wewe bari kugiranyire nje mbwire nk'umuntu waba wakoze ibyo bintu katari byiza. Kubera yuko Bakakanara kubera yuko igikoko yego n'umuntu n'abantu batandukanye yego igikoko n'umuntu n'abantu batandukanye umuntu yitwa umuntu hari imvugo hari nyito z'imvugo ku bantu hari ni nyito z'imvugo ku bisimba ese pasta nk'umuntu abikuyise gutyo bizo nti wafata nk'imiro tankibiro kamusenyera kamubwira ati kagutya akaza agakora nk'ikiganiro akambwira ati we kwizera uri urimbwa urumva ubu ngo byibuze nti wafata nk'imiro tankibiri ukabanza kansengera ukasengera nk'umuntu wabubimbwiye kugira ngo byibuze ahindukemo gake ariko nkubwira ijambo rimwe yego muri genocide yakuri abato mbere yuko genocide yakuri abato tsiba yego mu mateka dufite yego mu mateka dufite mu mateka hari mu mateka hari yego ari yanandiswe bamwe bo mu bwoko bumwe yego byo ntago bikibaho ibyo ntago bikibaho mu Rwanda ntabwo kutugifite yego bari fashe abicanye yego abahekuye u Rwanda wa mbere ya genocide yakorewe abatutsi bari ifataga bati bakita abandi ngo ni inzoka yego wabyumvise neza inzoka se umuntu ni inzoka bahurira hehe ibyo kintu cyumvise neza yego umuntu ni inzoka bahurira hehe yego ubwo ni ugupfobya umuntu ni ugupfobya umuntu yego wabyumvise uko ni ugupfobya umuntu yego iyo ufobeje rero uyu ufashe umuntu ukamwita inzoka yego nawe ubwo ufite ikibazo niyo mfashe umuntu kamwita imbwa ufite ikibazo muntu none se imbwa yitwa imbwa ni igisimba yego wabyumvise neza imbwa ni igisimba imbwa ni igisimba yego ishobora kugira gutya igasara ikajya kuba mu mashyamba yego igenda yirukanka irya abantu iyo bavuga ngo inyagasozi ni imbwa zasaze yego ziryana yego wabyumvise neza iyo bavuze ngo ijambo inyagasozi imbwa z'inyagasozi ni imbwa zijya ziryana ziba mu mashyamba izo rero harimo zanyira muhari harimo nibintu byinshi ucukumbuye ugiye muntu uze mu gucukumbura kwita inyita umuntu atitwa inyagasozi inyagasozi ngo ni imbwa ziryana z'inyagasozi imbwa z'inyagasozi wabyumvise hari ikiganiro naherutse kubona bavuga ngo Pastor Claude Ezekiel Juste na Carlos ni inyagasozi uramunasha ko yarakabije nyine nakubwiye ngo yagiye yaranageretseho kandi n'umurozi ngo kuba nasohoye audio ya Elise none se mama Sharine katari iwanje ko ntari ntarariwe ngo ya ibyo byose we yavuze ibimurimo kandi yatekereje ariko nge ntazi ikindi biragoye guhangara buriya uzi gufata umugore w'umugabo ukamuhangara n'urugero yego icyo kino cyumvise
baca umugani mu kinyarwanda ngo iyo ukubise imbwa ubushakashibuje kuri zango zorora rero ntabwo borapo kuri zango zicirira imbwa iyo ukubise imbwa ubushakashibuje muri zimbwa rero zicirirwa n'abanyiri bipango iyo umuntu ayifashe akayikubita abashakashibuje wayiciririye hose nk'ubu ngubu ufashe ufashe ukaza gakubita nka kajiste ugakubita karosi ugakubita izikiyeri nawe ukagukubita yabashakende yabashaka iki yabashaka ndi yabashaka amategeko ehe egareka yabashaka uwiteka wowe banza wese amategeko oya nabe yabashaka kubisa umuntu iyo kubisa umuntu yego kwa kumwe mu nakoze ibima ico bita kiboko yego gukomeretsa gukubita ugakomeretsa gukubita no gukomeretsa bigize icyaha hanyuma kwita umuntu icyo atari cyo no gufobya umuntu nuvuga ngo ubufobeje umuntu bwe nuvuga ngo ifobya gufobya ni ikintu nabyo bigize icyaha ubwabyo ese koko uyu muntu ni imbwa ese koko uyu muntu ni nyagasozi ese koko uyu muntu inyito yitwa niyo cyangwa siyo yego urabyumva neza ndabyumva icyo gihe rero ubufashe imana mu bumana bwayo kuko imana yaravuze ngo tureme umuntu abeho agira ishusho nk'imana kandi imana yaremye umuntu mu ishusho yayo yacu nuvuga ngo iminsi uko igenda ikurikirana habayeho n'umunsi wo kurema ibisimba Adamu yita amazina ibisimba yego umunsi w'ibisimba w'inyamaswa urabaze yego uri ukwawo n'umunsi wo kurema umuntu yego ni umunsi imana yaremye umuntu ku munsi wa gatanu wabyumvise neza yego imana yaremye umuntu ku munsi wa gatatu kwa karindwi iraruhuka yego mu minsi itaratu ujya ukora ariko kwa karindwi n'uw'ikiruhuko yego rero bibiliya navuga neza mu gitabo cyo kuva nko mu badivantise ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujya ukora ari kuwa karindwi uruhuke niwo sabato y'uwiteka w'ikiruhuko rero ufashe umuntu ukamwita igisimba atari igisimba nuvuga ngo icyo gihe umukuye mu bantu ubumushyize mu kato kivangura ubuzanye ivangura mu bantu aho ubufasha umuntu ukamwita igisimba atari igisimba kandi ari umuntu mu bantu nk'uwo muntu umusengeri mu mirongo urabyumva neza ahubwo icyo gihe washaka irindi zina byibuze umwita rigize ubumuntu ariko urumva ariko ntumufata ngo umwite igisimba kandi ari umuntu reka nk'abo bantu tubasengere pasta reka abo bantu tubasengere tubasengere reka abantu tubakorera agasengero n'iminota n'amasegonda mirongo itatu oya ntabwo ndi mu kiganiro cyo gusengera abantu ni mu kiganiro cy'ibitekerezo kuko wambajije kuri Scovia ntabwo yari yasenze umbaza no ku bandi ntibabanje ngo basenge nanjye ndi mu kiganiro mujye mutandukanye ikiganiro kwizera gusenga mu kiganiro iyo umbwiye ngo tugiye gukora ikiganiro ariko iyo umbwiye ngo turakora ikiganiro kirimo ivugabutumwa icyo genza niteguye n'ingofero ntabwo nakabaye inyambara urabyumva neza ikiganiro rero mujye mutandukanye ikiganiro n'ivugabutumwa hari igihe abantu bafata ibintu bakabivangavanga kandi bitavangwa ikiganiro cyitwa ikiganiro ni ikiganiro abantu bagirana ijambo ry'imana ni ijambo ry'imana ni ryo kubahwa ivugabutumwa ni ryo kubahwa ariko ikiganiro kirazamo utuntu n'utundi ubwo turi mu tuntu n'utundi habamo n'ijambo ry'imana nk'ubu baba wambwiye uti Scovia Mutesi yavuze kuri Sabina Chita avuga ku batanga platifomu bakira abantu amagambo ati harimo gutanga ibitambo ibintu nk'ibyo ibitambo yari agende kuri wa mugabo waje avuga ngo yanyweye amaraso y'umubiri wa Pastor Theogene akaba ubu ngubu ari mu maboko y'ubugenzacyaha mbo ahubwo se asanabura na ryari siko zanaburana tutanabize ahubwo rimwe na rimwe yewe nawe bya bintu twabiyoberwa kuko hari bamwe mu banyamakuru bandi nabo bari kumwe mu icyo kirego nabo bazajyana kuburana hanyuma rero icyo navuga ni iki ngiki ntabwo inyito igomba kwitwa inyito urumva bibiliya Yesu yaravuze ngo uwitundi igicucu abakoze icyaha igicucu iyo uhagaze
bitubona ikintu cy'igicucu nyine ki izuba ryijimyemo hagaragara hagaragara intuze ishusho yawe yo hasi urumva ngo umuntu nabwire undi ngo wagicucuwe azaba yamaze gukora icyaha wabyumvise rero imbarutso rero sasa tuba tugomba kureba ngo imbarutso ni iyihe ninde mbarutso Ninde wabaye imbarutso muri ibi bintu byaturutse kuki byazanywe n'iki ese ibintu nk'ibyo ibyo byose nibyo tuba tugomba gucukumbura kuko urumva Muteskovi yajya kuvuga ayo magambo yayavuze afite aha yakuye yayavuze yitegereza akareba akavuga ati ariko kubera iki mwiyobokamana ariho ahantu hari ibibazo ariho hakabaye haturuka igisubizo hakaba ariho hari ibibazo uyu munsi niho ahantu abantu bakabaye bahungira niho ahantu abantu bakabaye baruhukira mwiyobokamana ni ukuruhuka umuntu akumva ko aruhutse mu mutima umuntu akumva ko hari ahandi hanavuye hari n'ahandi agiye mubwira n'amagambo ahumuriza reka ngusomere muri Yesaya twumve icyo wavuga Yesaya 40 umurongo wa mbere n'uwa kabiri haravuga ngo nimuhumurize abantu banje mubahumurize niko Imana yanyu ivuga muvuge ibyururutsa imitima y'abi Yerusalemu mukomere mubabwire mukomere mubabwire ko intambara zaho zishize kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka wabyumvise nimwumve ijwi ryurangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu mugorore Imana yacu inzira yaba inzira nyabagendwa mu kidaturwa ariko umurongo wa mbere wavuze ngo nimuhumurize abantu banje ubahumurize ni ku Imana yanyu ivuga muvuge ibyururutsa imitima y'abi Yerusalemu yabo mu Rwanda y'abadukurikirana mukomere mubabwire ko intambara zaho zishize kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe n'ibyaha byabo ko byose ko habihaniwe kabiri no witeka pastor nimuvuge ibyururutsa imitima ya rubanda imitima eh uzumbwira ibyururutsa imitima yego huzumbwira ngo nko hakanaka wabyumvise neza nawe icyakoza kanaka kuri yawe nagenda akavuga ku rodi kugira ngo tutagira ibiba ndamubwira amagambo ari mu mururutsa umutima yego wabyumvise umuntu naza akakwataka wozaze umubwire ibyururutsa umutima we cyangwa imitima yabo yakomerekeje aburiya rero reka nkubwire yego Oya. Ratateta ratateta. Urasubije. Kuko mubwira n'amagambo yururutsa imitima. Mubwira abi Yerusalemu ko iby'intambara n'impuha bishize. Ko ibyaha byabo bihaniwe kabiri. Bivuze iki rero? Bivuze ngo amagambo yururutsa imitima. Niba ari umudamu naza abwira abadamu bagenzi b'ibyururutsa imitima. Hari n'ibyo ashobora kuza akababwira. Baza wumve se ababwira ibyururutsa imitima abadamu bagenzi be ababwire ko Yesu agira neza ababwire ko ibintu ari bizima aturira abagabo b'abandi wabyumvise neza kugira ngo nabo batamufatirana bakamwataka. Icyo kintu wacyumvise. Ariko Bibiliya iravuga ati umuntu nawe ukubita umusaya umwe uzamuhereze n'undi akubite yita mwimbi ya bwana wakuwaye ye ameniwona pasta sibyo umuntu nawe ukubita umusaya umwe uzamuhereze n'undi Yesu niwe wabikoze Yesu niwe wabikoze yego ariko Yesu nawe arabizi neza ko bamufashe igihe abayuda bamufataga abayahudi bamufataga bamushoreye bamujyanye abafarisayo bamushoreye bamujyanye sorry abafarisayo bamushoreye Petra maze Yuda maze kumugambanira. Yego. No muri social media hari rero tugiramo ba Yuda beshi. Akareka na Yuda ba muri social media. Oya. Social media YouTube irimo ba Yuda beshi. N'abagambanye babica. Ba Yuda babagore beshi barimo. Ba Yuda babasoreyo n'abagabo barimo. Abatifuriza nyineza barimo ba Yuda ni beshi. Wabyumvise neza? Yego. Eh. Usa hari umuntu wabuta kwifuriza neza pasta. Kuri umuntu mwiza. None se ko ntacyo yangira siwe mana.
Yego. Umunyarwanda yabyaye umwana mwita Sibomana. Na data ya na data byaye umwana yamwise Sibomana. Abantu Sibomana. Yego. Ni byarakwiriye. Aza ryari. Eh. Aya magambo yururutse imitima. Yego. Uzi umugabo waciye ahantu. Ehe. Uyu mugabo utashya kanyura kuri alimentation agashaka kanvirope. Eh. Akinjira mu rugo afite kanvirope. Yego. Umugore icyo gihe umugore yururuka umutima. Akamubwira gute? Aramubwira ngo sheri wirwe neza. Eh. Akandrope mu akira akandrope nakoze mugabo mwiza kuzani hawe niyo yaba ari papier mushwari irimo apfa kuba kandrope karinje akazanye umutima mwiza anyuze kuri branje akagura umugati w'icyatandatu w'icyarindwi cy'atanu yego aravuga ati eh mugabo rero gasobanutse mugabo afite gahunda mugabo nuye yanyura ahantu runaka akagura igitenge abari igitenge akavuga ati sinzi ibitenge uko bigura ariko sinzi amabara meza ariko mudamu wanjye ndabona gitenge umugore yavuga ati ariko rero uyu mugabo arasobanutse wabyumvise neza so bivuze iki rero amagambo yurutse imitima niyo mwagakwiye kuza amagambo banza wumve amagambo yurutse imitima yego aba yavuga ni bande yego abasubiza ayo magambo ni bande bakoze b'Imana se nuzu ukabwira abantu ngo bitwe inyagasozi imbwa z'inyagasozi yego ayo namagambo je kubwira yurutse imitima se ye niyo mabonye ndikubwira ngo nuzu ukavuga ati ariko ahantu uyu muntu yakoze amakosa mwiki gihe baratamba baza umve uyu muntu yakoze amakosa kuba yarakoze ibintu ibi Elise wasabye umukristo umukristo wari wihanye ibyaha akamusaba kuryamana nawe nyuma yaho uyu mukristo nyuma Eliza akajyana amajwi hanze n'uyu mukristo bakajyana amajwi hanze akaza ko yarageze kuri Pastor Claude aya majwi akayasora Pastor Claude ntabwo akoze neza hari ahantu uzihanu uzabwira Imana uzasaba Imana imbabazi none aho nari kuza kumusubiza ariko mama Sharena amajwi banyira ubwite bari barayinagiye hanze ntabwo arije wayanaze hanze naze ngo akubwire ngo uri nyagasozi wabyumvise neza ntabwo yanayandikiye ngo mbwira ariko Pastor Claude hari ahantu warengeye cyangwa ariyo nabivugira kuyoboka Imana no kuri cano yiwe da nk'uko yarabajijwe na Yoweri ntavuge ngo Claude Ezekiel Karosi Juste ngo isonya gasozi yego izonya gasozi muri izonya gasozi na Rwema yararimo ayo magoro nuko izina tarivuze kuko numvise ibintu yavuze mu bintu yavuze numvise Rwema muvugamo nubwo atavuze amazina ya Rwema bivuze iki rero bivuze ngo biragoye cyane yego biragoye cyane Paul yaravuze ngo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri Paul yaravuze ngo niba dukora ibyaha nkana yego tumaze kumenya ukuri ntibakira igitambo cyo kubabarirwa ibyaha wabyumvise niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri nabari igitambo cyo kubabarirwa ibyaha ibyo rero nibyo Scovia Mutesi yavuze niyo mpamvu rero wagakwiye gufata nk'uwo muntu wakoze icyaha akabita inyagasozi akamwira ati Imana ikubabarire uwo nguwo ahubwo ntuze kuri social media nawe umwatake mubwira ati wowe unawe urugo rwawe rwarakunaniye ibiki oya banza wumvise urumva yarakweza abadamu bacu yaragiye arivuga iyo avuga ati abantu ugasanga bakoze ibintu nibi ugasanga byageze gutya na gutya ati mu by'ukuri ati bandi bababarije icyo gihe urumva nta muntu yavuze wamenye umure gahese yakuvuze yahakanye ara yararengereye kuvuga amazina yanyu ariko yivuze ngo kanaka gwisonya gasozi na Rwema yarari merega na Rwema arimo nuko yabashe kuvuga amazina ane yonyine ariko na Rwema arabwumvisemo mu byavuzwe bityo rero yego nta muntu n'umwe ufite umutima imana ni inyambabazi yego niba imana ari inyambabazi natwe dukwiye kuba abanyembabazi ibyo kandi ni nako kuri yego ni nabyo dukwiriye ariko noneho hari ibyo bita kurengera kwa bamwe yego barababariye nawe wababari utagusaba imbabazi wababari umuntu wabwiye ukarinda ufata umwanya ukagira gute ugatakaza ibiki byose ngo so urumva abagabo babiri ntabwo baba mu umuntu umwe yaravuze ibihanga bibiri ntabwo biba mu cyungo kimwe ariko igihanga kimwe cyicisha bugufi bati
Nyine nk'umukozi w'Imana reka cyangwa ushize dukorana ikiganiro nakubwiye ngo umugore mu Burundi yabajije umugabo we ngo mushinga nawe wanje ndagusongera ubugari bungana iki umugabo aramusubiza ngo sa depana sauce biraterwa n'isosi uri bucu uri buteke isosi n'itumutsi muribwa niyo isosi n'iryo ubugari so rero icyo navuga cyo nuko ku byo Scovia Mutesi yatekereje yavuze twavuga tuti kwigisha ni uguhozaho nibyo yego ariko nanone guhora mu byaha nanone nabyo sibyo yego buri hari benshi hari gihe ubwo bampora iki yafatwaga gafungwa afungiwe muhiriwe ndibuka yanditse Twitter yego aratwitinga asaba imbabazi nyakubahwa umukuru w'u Rwanda yego president wa Republika yego asaba imbabazi abanyarwanda yemera ni byaha yemera ni cyaha yakoze yego umukuru w'igihugu aravuga ati gusaba imbabazi ni byiza ariko nanone guhora mu cyaha nanone yego no guhana icyaha nabyo bijya hari gihe bigira umumaro yego wabyumvise neza aho yari bampora iki Edward yego rero Scovia tumubwira tuti abo yabwiye barumvise inzego yabwiye zirumva yego kandi ziramukurikirana nawe arabizi ko akurikirwa yego ibyo aribyo byose abantu benshi batandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi Scovia Mutesi reka mubwire ngo hari hari iki yavuze ngo arabizi ko azavugwa siko yavuze siko yavuze ngo arabizi ko uwo muntu azamuvugaho akubwo ntabwo ari wowe oya ntabwo ari cyewe ego pasta ariko wakiyamagarira umuntu nkeka oya mwihorere mwihorere uwo ngo tumihorere dore wasanga ari no mubindi none pasta hari mu minsi ejo muri mu kiganiro kwakoranye musi ejo ikiganiro kwakoranye kwavuze ku mukobwa wagaragaye kuri social media ariko uva ati ari gusenga bwira ati imana wampa wansezeranyije kuzampa umugabo dore nguyu naramwibumbiye mushyiremo umwuka mujyane ubu ndakarantitse ndatrantitse ndasenkantitse dore n'aba 18 bajemo mana uyu mugabo wanjye mushyiremo umwuka mujyane bira bintu kufata umwanya ukajya mu butayu kuri kamera uriya budamu ni prank oya ntago wajya oya pasta urumva oya uriya mudamu yakinye pranka yakinye pranka n'umunyamakuru mu ishyamba ry'irurindo amakuru nari yakweze yego pranka gushaka umugabo kandi amufite eka afite umugabo n'umwana oya yampaye nkare kandi yaraje aravuga ngo imana wansezeranyije umugabo aramufite umugabo mume mujyane arambiwe gutaha mu rugo umugabo uriya mudamu atuye Rurindo ako ni gute uriya mudamu atuye aho bita mu Gasiza yego urenze pansezi wabyumvise yego urumva ko amakuru mbana yakweze eh ubundi wowe nkwemera cyane amakuru mbana yakweze uriya mudamu yagiranye isezerano n'umunyamakuru bajya mu ishyamba bajya gukina pranka kukurumva ntabwo yari gufata kiriya gipopi ngo acyambike ikoti n'ikigofero narangiza avuge ngo na mana wasezeranyije umugabo namuzanye dore ngo uyu umwe namwiremeye mushyiremo umwuka mujyane wabyumvise neza none se Imana imushyiremo umwuka mujyane bajye kubana uwo munsi arambiwe gutaha umwuka w'uburaya buriya oya banza wumve mana wasezeranyije umugabo mumpe mujyane wabyumvise neza wasezeranyije umugabo mumpe mujyane dore namwizaniye mushyiremo umwuka ngende mujyanye wabyumvise neza none se ari kugenda mujyanye bagahita bararana iryo joro niba bari kurana iryo joro ni umwuka w'uburaya wari umurimo bakinye pranka y'uburaya ngo afite umugabo n'umwana buri wa mugabo yasanga atamwemera oya amakuru ufite ntabwo ngo basezeranye ibyemewe n'amategeko yego urabumva ariko afite umugabo n'umwana umwe ayo ni amakuru nifitiye nkura nkura kuri tere neza neza afite umugabo
n'umwana umwe hanyuma kuburyo ibintu ngo byazanye na saga hagati y'umugabo n'umugore n'uyu munyamakuru wajyanye umudamu mu ishyamba yego amakuru ufite bura ntiyaba ari gushaka kwishakira undi mugabo uri akamuta bo subwa mbere n'abamafanisa barabikoze Abanisa kose ko yaragiye mwivuga butumwa nyine urumva nundi nawe yajyanwe nundi nawe urumva yari yagiye mwivuga butumwa ryo gusenga mu ishyamba urabyumva ico navuga cyo ni kimwe rero ngo mana wasezeranyije umugabo yego dore namuzanye yego mumpe mujyane mushiremo umwuka mushiremo umwuka ahumeke ngende mujyanye tugende dutanye ehe so dore ngo haje aka kantu ntukibagirwe ngo haje mungana n'abacu 18 abakobwa bo mwirimya bo biki giye ntibafite ubwoba bw'uko bemerewe kurongorwa imanza yavuze ngo hajemo aba 18 nuko aba 18 bemerewe gushyingirwa ubwo ravugaga ati mana ndatarantitse ndakarantitse urumva yego ndasenkantitse so urumva rero we yakinye akantu kaga pranka akigisha abantu uko abantu babikora abarokore bajya mu butango bagiye gusenga bafate ibintu bakubaka uruzitiro bakavuga bati uru ni urugo rwanjye nubatse ni kadasiteri yanjye nubatse ibintu nk'ibyo byose bivuze ikirero bivuze ngo ibi bintu abantu batabiha agaciro ntabwo ari ukuri uyu mudamu makuru na yavuye imuzi ni pranka yakinaga n'uyu munyamakuru yego kabira byakwiye guhishusho imeze ute urabona batari gutakariza iki batari gutuma abantu batakariza icyizere abakozi b'Imana kwako niba aje kuri kamera asenga avati Imana warabinsezeranije niba yabimusezeranije wibuka ko buri hari umuhanuzo warabimubwiye akambwira ati Imana iguhaye umugabo Bindu yisura ngwino urebe bindu yisura we bindu yisura ngwino urebe bindu yisura bindu yisura mana bindu yisura we bindu yisura mana we bindu yisura so bindu yisura rero urabona iyo byagenze gutyo biya byahinduye isura umudamu ufite umugabo n'umwana yego akajya gukina pranka mu ishyamba hago prankari zikiri z'abanyamugi gusa ahubwo zageze no mu mashyamba ya Rurindo n'abanyacyaro basigaye barashyira n'abanyacyaro basigaye bazi gukina pranka wabyumvise neza pranka comedy ahubwo ikibazo ntabwo bandika ngo ni pranka ahubwo ngiye buraya nako kugira ngo abantu bakurikirane iyo pranka ngo nabyemera ko ari pranka umuntu azaza afite umugore umugabo oya niyo n'umwana akaza kuri kamera agasenga vati mana mpumugabo umva waramusezeranije mume mucyure oya ni pranka ni dora abanyeshi abana ba 18 bare bemerewe kurongorwa kandi ngiye ndakarantitse ndatarantitse ndasenkantitse arasenkantitse so urumva rero yego yaba byakundaga uyu munyamakuru ntashobora sinzi ko ari butwitabe oya nabwo yakitaho kuko twitabye byaba ari amatabya yabavuta akakumwe ko imeri ucu Rurindo hara hano kuvugira kuyindi simukadi kuko itinze gutyo bari kuvugira kuyindi simukadi afite izi simukadi byiri muri telefone Rurindo ni no mu misozi miremire rimwe na rimwe nimero komposo ntayiriho ariko amakuru mfite yizewe nuko iriya ni pranka bakinaga yego bingibika hari nundi wagiye mu ishyamba cyane safuriya n'amasahane arimo ngo mana ndatetse mana ndatetse dore mu rugo nta biryo birimo mana ndatetse mu rugo nta biryo birimo mana mpa ibyo kurya mana mpa amafaranga isafuriya niyo guteka amasorori nayo kuri nayo kubikamo ibiryo amasahani nayo kuriraho dore mana ndatetse nawe ni nk'ibyo ibintu nk'ibyo byose rero sasa ako ngo wamwumva ashobora kuba ari kuvuga ngo ntegeze isezerano mana wampaye kandi tugire ntarambiwe arumudamu nurutse kubona kwa Gerard Babazi kwa Rweme yavuze yadodesheje ikanza yandika ngo nkunda ngondo ahantu hose ari nkunda ngondo atuye i Kanombe kandi ko karamukunda
yasobanuye urukunda mukunda kandi ko kakundo ngondo ni umugabo we ngondo hunda ngondo hunda ngondo hunda ngondo hunda ngondo hunda ngondo bona we nyina avuga ati ntegereje isezerano mana wampaye noneho kera arundi nundi nanone wigeze kwandika ikanzu aravuga ngo ntegereje John ntegereje John yagiye ku kibuga kinege kumufata John yaravuye kwiga mu Burayi noneho nganyoze Kanombe umukobwa yandika ku ikanzu aragenda zudushikanzu yanditse ngo ntegereje John ntegereje John ntegereje John ntegereje John ntegereje John bivuze iki rero natwe dutegereje Yesu birasaba ngo dutegereze Yesu ese muri iyi si yanduye isi y'ibyaha isi y'imiruho isi y'imibabaro wibuka ko isi y'imiruho n'imibabaro ni isi yanduye ariko yebwe abantu bari kuyanduza mu mwibi bihe nyine urumva twebwe ni twebwe yego nitwe twanduza igisi iyi si ikubiyemo ibintu byinshi yego harimo ibifungo byinshi harimo umweru nkuko ubona kiriya gicu harimo umweru harimo ubururu kandi ubona ibintu bisa n'umukara ukuntu bicusa n'umukara by'ikicucu ibintu nk'ibyo rero niyo tugenda muri iyi si ni mvange na gatogo agatogura kazi kaba kagizwe n'ibitoki n'inyama ibishyimbo imboga ibirayi igitoki so inyama zo munda agatogo ni mvange rero urumva ibintu byose byabaye mvange byabaye agatogo muri ako gatogo rero Imana ni igomba kugatogorura ikakavangura yego pastor reka ibyo byo tubivuyeho ni gute hari cyo nsigaye nibaza siga kintera amatsiko kubera iki abakozi b'Imana abenshi b'abadamu yego kubaka bisigaye bigorana ukumva umukozi w'Imana ati ejo yuba yakoze ubukwe ejo basenye batandukanye n'umugabo iki nibiki kubera iki ubona biterwa n'iki ikibitera kenshi usanga ariko nibwira ko ministeri y'umuryango n'iterambere y'umugore isaniya bitanzeho urabona za divorce zabaga ari divorce ya divorceje wa mugore ya divorce Teddy ya divorceje bakijya mu murenge urabona nka Teddy ikanombe yagiye gusezerana n'umusore mu murenge wa Kanombe mu gihe batarabanije ubundi none baratandukanye bivuze iki rero kubera iki kubera yuko babiri bashakana umwe aba adafite ubumuntu muri we adafite n'urukundo rushobora gutuma azi icyo ashaka adafite ubumuntu kandi agomba kuba atazi icyo ashaka kubaka bisaba n'ubumuntu iyo umuntu atazi icyo ashaka rero birakomeye cyane ubumuntu rero ni ikintu cyiza kigikubita ku mutima w'umuntu kuko abantu benshi abantu bamwe na bamwe kugira umuntu byarabananiye biragoranye cyane ariko ubumuntu bugira icyo burenga bukajya hirya bukarenga nk'uko bwarenga igipangu bukarenga buka ubumuntu umuntu ufite ubumuntu muri we imbabazi uwo muntu bujyana n'imbabazi uwo muntu rero ufite ubumuntu muri we n'imbabazi zihora hafi imbabazi zihora hafi kubera ko afite ubumuntu muri we ibyo byose rero bikorwa ryari bikorwa mu gihe wa muntu w'umuntu yabufasha akabushyira mu mutima we mu kuboko kw'iburyo mu gituza cy'iburyo agashyiramo ubumuntu igituza cy'iburyo kigomba kugira igitabo tugendeye nacyo igituza cy'iburyo hano munsi y'ukwaha ku mutima hagomba kubamo igitabo cy'inyungu wabyumvise neza igitabo cy'inyungu kigomba kuba muri aka kaboko k'iburyo igitabo cy'inyungu noneho cya gitabo cy'inyungu rero kigomba kuba kitegereza kikabanza kikare kikavuga atari ko kwizera igihe tumaranye ubundi ari mu gitabo cy'inyungu wakwiye kuba mu gitabo cy'inyungu cyangwa mushyire mu musomo mu gitabo cy'igihombo wabyumvise ibitabo ni bibiri igitabo cy'inyungu n'igitabo cy'igihombo hari abantu rero ubu tugendana nabo dusuhuzanya n'ibiganza tukabihana ariko batuye mu gitabo cy'igihombo wabyumvise ukasekana n'umuntu mukaganira n'umuntu mukavugana rwose mugahura mugasuhuzanya ariko atuye mu gitabo cy'igihombo hari n'undi hari n'abandi dutuza mu gitabo cy'iburyo aricyo gitabo cy'inyungu
igitabo cy'inyungu rero uyu ni wa muntu uzataka akagutabara yego uyu ni muntu uzumva uyu ni wa muntu uzumva urwaye akagusura kwa muganga yego uyu ni wa muntu uzapfusha akagufa akagutabara uyu ni wa muntu uzagira mu kibazo runaka agahagarana nawe yego kandi ntakubeshye agomba kuba ari umunyakuri agomba kuba ngo bigorane impamvu kubaka ingo bigorana nyine urabona kera basogokuru yego basogokuruza na banyogokuruza basogokuru banyogokuru ba papa ba mama yego bashakanye bafitanye urukundo yego none ubu ngubu bamwe n'uyu munsi wa none barasazanye wabyumvise yego cyagoza giye ntibasazanye ariko ariko ntibatandukanyijwe no kurwana ntibatandukanyijwe nibindi batandukanyijwe n'urupfu bivuze iki rero bivuze ngo ntabwo bivuze ngo urushako rw'iki gihe n'urwo kuri Facebook n'urwo kuri YouTube n'urwo kuri Twitter n'urwo kuri Instagram ibintu nk'ibyo noneho aho kugira ngo umuntu nabwo azundi yego hasobanukiwe mugenzi we no kubona gusaka muna kare umusore mwiza arambara neza akaberwa kuri social media ni bogari ni muremure ibintu nk'ibyo akumva ko wari we mugabo cyangwa se undi nawe akeneye undi nawe yamuhamagara video call akumva ko ari we mugora akeneye video call cheri tuvugane kuri video call my baby my wife umugore wanje umugore wawe utararisha umugore wawe mutaranicarana ngumve icyuke wumve icyokere kiwe ukuna niba afite icyokere cy'urunturuntu umugabo utaricarana niba afite icyokere cyakiri cy'urunturu uzwara abagabo uzwara abantu babagabo uhura nawe wicarana nawe ugahita uvuga ngo kubera iki ugahita uhaguruka ukajya kwicara ahandi kubera iki afite ikintu kimwe cy'urunturuntu kinuka wabyumvise neza anuka igikarasa anuka igikara ugomba kubanza kumenya rero uyu muntu numuga azaba umugabo wanje yego azaba umugore wanje yego bizagenda bite ibyo byose rero wamara kugenzura neza ukabyitegereza ukavuga ati mbo noneho meshe kamwe muri twatwambara tubiri nari ngiye kumesa reka mese kamwe kihutirwa kugira ngo ntazabura icyo ntaza kubura icyo nambara rero ingo z'iki gihe ntabwo zubatse ku rufatiro rw'abakurambere bacu yego kuko bibiliya yavuga ngo nuko ngo bibiliya yavuga ngo twubakiye ngo itoro ry'Imana ryubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi intumwa n'abahanuzi rero narakurambere batubanjirije wabyumvise neza intumwa n'abahanuzi itoro ry'Imana ryubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ntabwo ryubakiye ku magambo y'abantu cyangwa ku mazina y'abantu ariko itoro ry'uyu munsi abenshi ryubakiye ku mazina n'ibyangombwa by'ubutaka bwabo itoro ry'uyu munsi nk'uko umuntu agira amafaranga agashinga agakodesha inzu agashyiramo ubucuruzi amangazini abamwe n'amatoro y'uyu munsi nuko yubatse asigaye abaye business cyane ubucuruzi wabyumvise neza aho ushobora kugira gutyo ugasanga icyangombwa cy'ubutaka kiri mu mazina ya nyiri umuntu ku giti cye n'umugore we cyangwa kiri mu mazina y'urusengero kitari mu mazina y'urusengero ugasanga icyangombwa kiri mu mazina y'umuntu n'umugore we cyangwa kiri mu mazina y'umusore niba ari umupasiteri w'umusore kiri mu mazina y'uwo musore niba ari umudamu utagira umugabo kiri mu mazina y'umudamu niba ari intuza cyangwa se mu kimwe cyangwa ugasanga urusengero ni urwa famiye ako niba ari amacaci byose aricyo bitwaye buri nyine banza wumve iyo bigeze hagati rero mu gushwana kwabo RGB usanga iri mu mihangayiko wabyumvise usanga RGB yabijemo imihangayiko ari imihangayiko kubera iki kubera ko ibyo bintu bitigeze byubakika ku musingi nyirizina rero ibitubatse ku musingi byose nyiri umurimi yaje arabihirika byose hanyuma agatangira ibishyashya wabyumvise nuko bimeze nuko biteye nuko byubakitse yego mbona impamvu abakozi b'Imana abenshi babo b'abadamu bataramba mu ngo baha umwanya mwinshi bafata umwanya mwinshi wo bakajya gusenga aho kugira ngo bihite ku ngo zabo ibyo byose ni ibintu usanga byaje ni ibintu usanga bigoranye inyigisho yego Bibiliya yavuga Yesu yaravuze ngo bazaba bigisha ibihwanye n'irari ryabo urumva bazaba bigisha n'ibijyanye
harya byanyu ndi bashiga ni Roger Roger Bezé Charles Bezé basiga ku ngohe z'amaso za tiro izo nyigisha arizo bifitiye basiga ku nzara oya ariko basiga ibintu banza wumvise imisatsi we urimo asinzira ho imisatsi urabyumva neza yego barahinduye intuze ukundi kuno bazaba bafite inyigisho zihwanye n'irari ryabo kandi ngo amatwi yabo azaba barya cyane siba bashaka ko migisha ijambo ry'Imana ubabivuze neza amatwi yabo azaba barya cyane bazaba bashaka kuvuga bazaba bavuga ibihwanye n'irari ryabo bigisha ibihwanye n'irari ryabo bahanura ibihwanye n'irari ryabo bigisha ibihwanye n'irari ryabo bene abo ngabo ngo ujye ubatera iki umugongo wabivuze bene izo nyigisho ujye uzitera umugongo ntibababera ntibakubera nk'icyapa iki ntibakubera nk'icyapa base babera nk'icyapa baka nka ari ibyapa nyuma ngakomeza nkagenda se oya icyapa kirakuyobora kirakuyobora inzira nyayo wagakwiye gucaho ahubwo cyo kikaguma bo ibyo ari byose nabo twifuza ko abantu babi byapa twifuza ko bakomeza imbere bakadivasinga bagatera imbere kubera yuko nicyo kintu twifuza kurushaho umuntu wese rero iteka Yesu yaravuze ngo bena abamatwi yabazaba barya bifuza kumva inyigisho z'ibinyoma zibayobya kandi zihwanye na marari ya cyo kino cyumvise yego wacyumvise ibyo rero bigisha ibihwanye na marari ya bigisha si bari babandi bazabigisha uburyo bakora imbonano mpuza bitsina muri washimisha umugabo wawe mu gitanda Bibiri ivuga abantu babiri. Yego. Bibiri ivuga witwa Dema na Yambure. Yani ibibiri ivuga abitwa ba Dema, yani na Yambure. Na abantu batatu. Dema, yani na Yambure. Hari abantu bo bameze nka ba Dema. Dema, Dema arameze uto Yambure. Dema muragendana. Yego. Dema muragendana. Yego. Dema muragendana. Dema akubwira akagukunda atagukunda Dema aragutelefona akagusekera kuri telefone yagera hirya akagusebya yagera hirya akavuga andi magambo yiwe akavuga ibitandukanye n'ibyo yakaba yakubwira yagera mu bantu akavuga ati kira kintu murakizi kira kintu n'ikibi kira kintu nta kigenda bivuze iki rero ba Dema Dema yani na Yambure abo ni abantu bamwe muri bo barwanyije umurimo w'Imana wabyivuze neza ba Dema ba Yani na ba Yambure bene abo ngaburiro ngo ariko biri kavuga ngo bene abo kubabonye ujye ubatera umugongo yego bene izo nyigisho ujye uzitera umugongo bene izo nyigisho rero ni zimwe Scovia yavuze ba Yani na ba Yambure abo rero bibiri yavuga ngo bene abo ujye ubatera umugongo kuko inyigisho zabo ni uvuga ngo ni inyigisho ziyobya kandi amatwi ya bene abo ngabo azaba barya kuko batazaba bakunda ukuri kuko ukuri bazaba bagusimbuje ikinyoma izo nyigisho rero kuri uyu munsi wa none nizo zihari rero nibandike nibere kuri iyi mihanda iyo ngeze mu rusengero ndabwiriza ubutumwa bwiza nkabwiza abantu ukuri no kuri iyi mihanda babwiza ukuri nta muntu ndabeshyira kuri iyi mihanda ako ariyo babwiza ukuri ukanabasesereza oya usesereza ni iki urumva bivuze iki rero ukuri kwinshi ukuri kose ntabwo ariko kuvugwa ukuri kose ntabwo ariko kuvugwa yego ariko icyo nababwira cyo icyo nababwira cyo nuko abantu baba bagomba kumenya ukuri nyako yego ukuri kwimbitse ukuri nyako ukuri kwimbitse ibyo rero nibyo abatakumvise bazumvira ibindi bibazo bazumva ibindi yego pastor reka tugushimire kwa ko nubundi kubona amasari kugenda kura ikindi ikindi nuko urabona twavuga yego nuko so twavuze kubya mu mashabirene yego tuvuga kubya mu Tescovia yavuga kuri Sabina Chita yego ibyo rero hari bamwe bagira intuze bakibagirwa ibyangombwa nka barafinda se kikubuye bagirwa hari byo yibagiwe kujya gutanga muri komisiyo y'amatora yego bene abo ngabo bamwe rero urabona barafinda yibagiwe ibyangombwa hari byo yibagiwe gushyiramo ahubwo hari byo atujuje hari byo atujuje rero hari abantu usanga nabo bafite ibyo batujuje nkuko barafinda hari byo yibagiwe
kuzuza muri komisiyo y'amatora. Wabyumvise neza? Nkuko Diane Rwigara shima hari byo yibagiwe kuzuza muri komisiyo y'amatora. Ntabwo yabyibagiwe ahubwo yagiye afata nka nimero yiranga muntu. Nyine nk'umuntu wamusinyiye ko amwemera ngo kujya kwiyamamariza kuba perezida agafata nimero yiranga muntu na nimero y'izina ry'umuntu ugasanga birata ni ibintu bitandukanye bibiri. Amazina yo mu ndangamuntu atandukanye n'amazina. Nuvuga ngo izina ryo muri liste na nimero yanga muntu ntibihura. Ntago bihura. Ayayaya. Ahubwo se uwo muntu ni yakurikiranwa. Cyane urumva nyine ni abantu bari ntuze abamusinyishirije urumva bashatse nyine kumushyirisha oya n'igihe babikoze nk'akazi bishakira akazi ntabwo ari akazi iyo nibyo ntabwo ari akazi ibintu bitagira uko none z'ubugeni nemereye umuntu kumusinyira wowe bashatse bakoze akazi ariko babikora mu buryo butari bwiza bazanamo ubusambo urumva rero bene nibyo ngibyo niyo mpamvu politique imitwa politique niyo mpamvu usanga yujuje ibisabwa rimwe na rimwe kuko urabona kenshi urabona umuryango wa RPF inkotanyi nantuze na Green Party ya Dr. Frank Habineza undi muntu mu bakandida bigenga bigerageje kubyuzuza ni Philippe Mpayimana Philippe Mpayimana yaraze experience kuko nubushize ibyo bintu yari yabibayemo uri yabita ngo ni mbanda professor mbanda nawe ibyo bintu yaragerageje ariko ari yigeze kugerageza ariko urabona nka Mpayimana Philippe we ni ibintu yabayemo yigeze kubamo aranangije nasoza amatora soje arangiye aravuga ati nemeye gutsindwa kwanjye ati tujye twemera ati tujye twemera rwose giye w'amatora ndemeye natsinzwe urabyumva neza rero Diane Rwigara we byari ibindi icyo twavuga rero twavuga ngo abantu niba dukwiye kumenya inyigisho zitari ziyobya na inyigisho ziyobya abantu tukazireka amen abantu bamenye inyigisho z'ukuri kuko biravuga ngo bazaba bavuga ibihwanye n'irari ryabo ngo kandi n'amatwi yabo azaba barya yego amatwi yabo azaba barya rero abantu bareke gukora ibintu ubwo bushake bwabo bwite bajye bakora ibintu kubwo bushake bw'Imana bahitemo kamwe bamese kamwe nkakora ubiyo ndi kuri iyi mihanda kuri Kaze TV yewe hatazajya wese mwabo z'ibindi bintu mukora wabe si byukora ibyo ukora twe turabizi akana arano je babigibaza cyane ariko Claude kuki ari umunyamatiku yavuze ikintu kinakora bazampa icyo nkora bazakina nago babazi kuri mukazi bazakimpa ni mukazi icyakora usanga Ikaze TV bidakwiriye azana ikindi nkora hanyuma Ikaze TV nyijyane mu rusengero izagi presse izagiye gukamera ku gatuti kuko ku gatuti ntiyinjiza ahinjiza naha nicaye ibi ndimo ndavuga nibyo byinjiza nabyo ku gatuti haleluya amenyo sata kare kamera igiye iga kamera wapi avirije ayo ntabwo yarebwa pastor reka tugushimire ku bitekerezo byawe watanze uranyuzwe se nanyuzwe mu bitekerezo wanyuzwe ibyo wabajije wanyuzwe mu bisubizo nanyuzwe aho ntanyuzwe nzonya ngaruke kwako hano ni mu rugo nzaza ngaruka kenshi urakoze cyane reka dusaba abantu rero bakore subscribe like na comment tubabwire kandi umugisha w'Imana ukomeze kubana nabo igikundo cy'Imana ntikikabure kubana nabo unkunda wese Imana imukubire inshuro ijana z'urukundo nkunda unyemera Imana imukubire inshuro ijana z'urukundo nyemera unyanga wese Imana imubare Imana imugaruze ubugwaneza bwayo nangize rabati nawe uramwanga oya ntabwo mwanga Imana imugaruze ubugwaneza bwayo hanyuma ikindi ariko banankandira akanyenyeri ariko uziko abantu mbona bavuga pasta turagukunda wowe unkunda niba ubona bamwe bantuka wowe ukavuga ko unkunda unkundute akanyenyeri nimero ya telefone iraho ngaho 0782 1597 1597 Award limit urazakira. Na award limit iremewe hanyuma bibiri yavuga ngo uvomerera abandi azavomererwa kandi ubibira abandi nawe azabibirwa. Rero kuvomerera Claude nawe Imana ikuvomerere uko umubibira nawe Imana iguha imbuto kandi itarumba itazigira izima haba mu nda yawe ibyara haba mu mirima haba muri ofisi ahariho hose. Reka mbashimire mwese rero mbabwire ngo nakagaruka kora subscribe na like na comment ku Ikaze TV Rwanda urugendo TV yari Pastor Claude Niyonzima influencer Ikaze TV Rwanda ciao.